ushobora gukorera amafaranga kuri internet, account yawe ya banki cyangwa se MTN Mobile Money nibe iriho ubusa. Muri ino video ngiye kwereka uburyo wakorera amafaranga mu kureba video kuri telefone yawe. Video n'ubundi usanzwe ureba, ariko ibyo ukabikora noneho ugahabwa amafaranga, ugahora ufite amafaranga kuri telefone yawe. Ngiye kukwereka application eshatu za mbere ushyira muri telefone yawe, izo application zikaguhembera kureba video ukoresheje telefone yawe. Igihe ushaka kubona amafaranga ukajya muri izo application ukareba video zazo, ugahemberwa buri munota wose wamaze urimo kureba video kuri izi application. Zimwe muri izi application zikwishyura zikoresheje MTN Mobile Money, naho izindi zinyuza amafaranga kuri bank account yawe yo mu Rwanda waba ufite. Muri izi application uko ari eshatu naguteguriyemo application imwe nka bonus, kubera ko ino application byibuze ishobora kuguha 1300 ku isaha urimo kuyikoresha ureba video, kandi video nziza zitagutera umwanya. Iyi application ibikuza ukoresheje MTN Mobile Money cyangwa se amafaranga yawe akoherezwa kuri bank bitewe n'uburyo ubyifuza. Uraza kureba ino video kugeza irangiye kugira ngo ugende usobanukirwa buri application, bityo wihitiremo application imwe ikunogeye kandi application nziza wumva wakoresha. Reka dutangire kuri application ya mbere. Application ya mbere wakoresha mu gihe ushaka gukorera amafaranga mu kureba video na application yitwa Feature Point. Iyi application na application ishobora kuguhembera mu kureba video zamamaza, ikaguhembera mu gutumira inshuti, ikaguhembera mu gukina games. Iyi application kandi iguhembera mu gukora ibibazo bya survey. Survey ni ibibazo by'ubushakashatsi biba byarashyizwemo, ukabisubiza bitewe n'uburyo ibintu bihagaze aho ngaho. Ni ukuvuga ngo ubisubiza uko ushaka. Ikibazo cy'ino application nuko iguha amafaranga makeya cyane, ku buryo byibuze ushobora kuguha amafaranga hagati y'amafaranga 600 na 700 ku isaha urimo kureba video. Ubundi iyi application ntabwo yakozwe kugira ngo abantu bajye bayikoreraho amafaranga, ahubwo yakozwe kugira ngo bajye bareba video, ariko kugira ngo babyitabire cyangwa se bayigane nuko yashyizeho amafaranga. Iyi application ntabwo yatuma reka akazi kawe gasanzwe ukora kugira ngo urebe video ubone amafaranga, kuko amafaranga iguha murabyumva ni makeya. Amafaranga 600 cyangwa 700 iguha ku isaha ntabwo yahindura akazi kawe ngo uze ukore akangaka ko kureba video. Application ya kabiri yitwa Paid to YouTube. Iyi application nayo ni imwe muri application dufite ku isi yizewe iguhembera kureba video. Iyi application nayo iguha amafaranga makeya ku buryo ku isaha idashobora kurenza amafaranga agera muri 500 ukoze ku isaha yose urimo kureba video. Ariko iyi application ntago ikomeye kuyikoresha, ndetse na nubwo itwara megabyte nyinshi muri telefone yawe, kandi uramutse ukoresheje ino application ku kwezi ushobora gusanga ufite amafaranga nubwo yaba ari makeya, ariko ntago wabura amafaranga agera mu 100 ku kwezi uramutse uyikoresha buri munsi. Icyo ugomba kumenya muri ino application nuko iyo igiye kuguhemba, no kuvuga ngo iyo wujuje 10,000 amadolari 10, iguhemba ikoresheje bank account. Ni ukuvuga ngo nujya kubikuza uzareba umuntu utira nimero za banki uzishyiremo kugira ngo amafaranga yoherezwe kuri banki. Iyi application ntago yishyura kuri MTN Mobile Money. Rero nujya kuyikoresha uzabanza umenye neza niba ufite bank account, kuko amafaranga yose yoherezwa kuri bank account mu gihe uyikoresheje uri mu Rwanda. Ariko amafaranga ashobora no koherezwa kuri PayPal, ariko mu Rwanda icyiza nuko yakoherezwa kuri bank account, kuko nibyo byoroshye kugira ngo tubikuze amafaranga ari kuri banki. Iyi application si ibyo gusa iguhembera kureba video, ahubwo iguhembera mu gutumira inshuti. Ushobora kureba abantu wajya uyiha cyangwa se abantu baha link kugira ngo nibayikoresha nawe uzunguke. Indi application wakoresha mu gihe ushaka gukorera amafaranga mu buryo bwo kureba video kuri internet na application yitwa My Points. Iyi application na application yizewe 100%, kandi na application yemewe no mu Rwanda, ku buryo wayikoresha uri mu Rwanda ukabona amafaranga. Ni byinshi bikubiye muri ino application, ariko icyo ugomba kumenya nuko yizewe 100%, bityo bizagufasha kuyikoresha wizeye neza ko utarimo guta umwanya wawe. Muri ino application rero uzasangamo serivisi zo kureba video kuri internet ukishyurwa, uzasangamo amasurvey nk'uko nabibabwiye, ni ibibazo bijyanye n'ubushakashatsi ugenda ukora ugahabwa amafaranga. Kandi harimo n'uburyo bwo gutumira inshuti. Iyo utumiye umuntu hari points baguha, ndetse n'amafaranga agiye winjiza baguha 10% by'abantu watumiye bagenda binjiza. Kandi si ibyo gusa, kubera ko harimo n'ama games, imikino wakina,
kandi icyiza cy'ino application harimo ibyo bita autoplay. Mu gihe urimo kureba video ushobora kuyireka ikiplayinga amafaranga cyangwa se iminota igenda itwara mu gihe iri kwiplayinga ikaza kubarwa mu mapoints. Ayo mapoints wageze amapoint 100 akaza guhindukamo amafaranga. Amafaranga iguha ntago ari menshi cyane uko nabibabwiye. Iyi application ishobora kuguha 1300 ku isaha urimo kuyikoresha, ariko kuko ifite ino system yitwa autoplay, ni ukuvuga ngo isaha imwe ushobora gusiga phone ku muriro ukigendera, video zikiplayinga nta muntu urimo kuzireba, ku isaha yarangira ugasanga ufiteho 1300 kuri account yawe. Bityo rero niba ukunda kugira internet y'ubuntu ukaba wakorera amafaranga menshi, by'umwihariko ku bantu bafite wifi bashobora kuyikoresha kuri ino application kugira ngo babone amafaranga. Muri application kandi nanone ushobora kudownloadinga ama application aba ari muri ino application, n'ubundi wayadownloadinga uyiciyemo ukaba wahabwa amafaranga kubera icyo gikorwa ukoze. Muri application ya My Points iyo ugiye kubikuza uba wemerewe kubikuza mu gihe ufite amafaranga amadolari 5 y'amanyamerika cyangwa se 5000 by'amanyarwanda. Iyo ugiye kubikuza kandi amafaranga uyabikuza aciye kuri Bitcoin, ni ukuvuga ngo aca kuri wallets za Bitcoin cyangwa se agaca kuri banki kandi agaca no kuri PayPal, ariko ntago yacisha kuri M10 Mobile Money. Ariko ubwo aba yaciye kuri Bitcoin biba byemewe cyangwa se biba byoroshye cyane kuba wahita uyohereza kuri M10 Mobile Money avuye kuri Bitcoin. Rero ku bantu batazi kubikuza kuri Bitcoin, nshaka kubereka video y'uburyo wabikora kugira ngo bizaborohere mugiye gukoresha ino application ya My Points. Izi application zose tubabwiye hano na application zizewe kandi zagufasha mu gukorera amafaranga make y'inyongera, ushobora kunganira ku kazi kawe ukora, ariko ntago zatuma ureka akazi kawe kubera ko zitanga amafaranga makeya. Ariko icyo ugomba kumenya nuko ari application zitagutera umwanya kubera ko zizewe. Iyo ugiye kubikuza amafaranga yawe uhita uyahabwa mu gihe usabye kubikuza. Icyo ugomba kumenya nuko ugomba kumbaza ikibazo cyose ufite muri comments. Ako kanya duhita dusubiza comments iyo ari yo yose, kandi uze kureba nimero zanjye muri description cyangwa se munsi y'ino video urabonamo nimero. Izo nimero wazinyandikira kuri WhatsApp ku kindi kibazo cyose waba ufite. Niba uri mushyashya kuri ino channel ndagusaba kugira ngo ntugende udakoze subscribe, kandi ukore like kuri ino video kugira ngo ukomeze kudufasha gukora izindi video nziza kandi zibanogeye. Ahangaha tubagezaho video zigaragaza uburyo wakorera amafaranga kuri internet.